Gatulika twararimbaga ngo twaremewe kuzaja mu ijuru, niho twese tuzabaho iteka. Wapi? Uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza ukageza none, ubwami bw'ijuru bugenza bute? Buratwaranirwa, intwarane nazo zikamigisha miki imbaraga. Mu gihe c'ishungura n'ibigeragezo neretswe benshi batakaye ku nzira, basaga n'abatarigeze bamenya Imana. Hari igihe ikigeragezo kimwe kiguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, umuntu agatangira kwinuba atari ubu nabiziye miki we. Afashe mikrofone hano cyangwa hano, maze muri bya bimenyetso byabo agahora azamuye akaboko kariho isaha we, kamureba bagandi kwirebera agafilimi ye abantu nto bazi icyerekezo bibereyemo. Buriya reka mbabwire inshuti zanjye, buri wese mu buzima aje agira itariki yo kumwara. Waba warize utarize, uri umukire uri umukene, uri umuyobozi uyoborwa, wabyumva utabyumva, iyi si ntabwo uzayicika utamwaye, ntabwo bishoboka. Uzamwara. Nyereka ukuboko kwawe. Amaboko yanjye uko n'intara yakarabye niko yarameze, ariko nagize mu batsinze, ndi mu mubare w'abageje bate. Kuki Imana izagerageza itorero ryayo? Kuki izariho ibizamine kandi ikareba n'ibimenyetso byo yabahaye ko babifite? Murakoze bayobozi, murakoze bizera. Ngiye gufata rero umwanya uhwanye n'igihe gikwiriye. Muzi yuko nabwiye abantu ibirango 9 biranga umuntu washaje. Ikirango cya 6, uwo muntu avuga byinshi. Umwanditsi yanditse ngo kuki uwo muntu avuga byinshi, ngo nuko aba yarabonye byinshi ashaka kuvuga mu gihe gito ashigaje. Ngiye kurwana n'iyo ngingo ya 6 ndebe ko ndayishobora kugira ngo tuze guha umwanya uhagije aba baririmbyi bacu. Umuntu nkoresheje igihe kigufi ya rero mwihangane, ntabwo ku isabato itaha ariko bizagenda. Ku isabato itaha mbisabiye uburenganzira hakiri kare, reka mbivuge hakiri kare, kuko izaba ari kofera mwisho. Iwacu hari icyo twita kofera mwisho, ni Kiswahili bakoresha. Iyo warwanye intambara ugatsinda unapiga kofera mwisho. Ikofe rya nyuma niryo rirangiza ibibazo. Umwanditsi wanditse ngo ikintu cya nyuma cyose gisoza ibibazo. Intambwe ya nyuma niyo irangiza urugendo, inyugute ya nyuma niyo irangiza igitabo. None rero kofera mwisho niryo risoza intambara twarwanye. Interuro tugiye kwiga ni interuro ivuga ngo isano iri hagati y'ibigeragezo n'ubukristo. Ese ubukristo n'ibigeragezo bipfana iki? Kuki ari ngombwa ko abana b'Imana bageragezwa? Ariko duhindura imvugo, kubera iki mwarimu atagira impuhwe ku bana yigishije amezi 3 akayasoresha ikizamini? Ubwo noroheje urugendo, ubwo mo hagati hari ibintu ndwikiriye. Kuki mwarimu atagira impuhwe ngavuge ati mwabana mwe narabigishije igihembwe cya mbere, igihembwe cya kabiri n'icya gatatu, mwese uko mwize ni mwimuke? Ntabwo mwarimu yaba afite ukuri. Arasabwa kuzana ibigeragezo
kugerageza abanyeshuri be ngo arebe ko bafashe amasomo neza. Ni ibigeragezo yanyuzemo. Ntabwo Imana yandikira umuntu w'Imana ubusirikare ko abutsinze atanyuze mu bigeragezo. Kera nigeje gushaka ubusirikare muri 77 nandi umujeni rwose imbaraga abandi, ariko nabone uko abasirikare bari kugenda ari abasore bafite imikunjo, imyenda yabo bubashwe, ngomba kuzabaho. Ikizamine cyo kwandika examen écrit ndayitsinda, ndazamuka. Amina rero iraje, ndazamuka mu gupima ibizigira ndatsinda. Ahantu hose physically ndatsinda, banshira mu bagomba gukora ikizamine giheruka. Twagomba kukirangiza tukaja hitwa muri seyi niga ko muri Bugesera niho baje kwitoreza kuba abasirikare nyabo. Hariho rero ikizamine cyo kwiruka ibirometero 36. Bati rero abo twamaze kwemera mugiye kwiruka ibirometero 36. Kwari ukuva mu kigo cya gisirikare cya Muhoza hari i Musanze tukiruka ahantu hari ibirometero 18 kugera ku cyahoze ari komine Nguri, una akarere ka Nyabihu, ukiruka ibyo birometero kandi ukabihindukira ukagaruka. Ubwo rero turaca umurongo twirutse turi abasore 200. Bati rero turafata abantu 50. Ubwo rero muriruka mugaruke, murinjira turi kubara nitugera kuwa 50, abari inyuma y'uwo 50 mwikomereza urugendo muji wanyu. Ifirimbi yo kwiruka iravuga, maze dushiraho aya gisore. Buriya rero hari abantu birukaga wagira ngo muri bo nta magufa arimo. Turangije ibirometero nka 5, nari maze kuba ngo wa 80. Turashwekura turiru, ndavuga ni ntabwo ndagarukira. Abazi uriya muhanda ugana i Rubavu, ndenze icyari komine Mukingo nerekera hitwa mu Byangabo, mpura n'uwa mbere agarutse. Ndi karabaye tu. Ndenze indi metero 100 ngahe, mpura n'uwa kabiri, mpura n'uwa gatatu, mbamuye n'uwa 4, ntaragera muri Byangabo centre mbona bamaze kuba 10. Ku mutima ndi narangaye, nanje nkatiraho. Mbangatiyaho mbambaye wa 11. Kubera ikimana izatanga ibizamini. Kubera iki? Uhereye ku gihe cya Ruhana umubatiza ukageza none, ubwami bw'ijoro buratwaranirwa, intwarane zikabugishamikiye. Hakuna mchezo. Mwebwe kuko muzi byinshi ndababwira n'ibindi. Nanje ngatiraho ngaho, abinyuma yanje ntangira kubareba inyuma, ndi murasigaye ndagiye. Ngeze mu Gataraga, uwari uwa 10 na kangahe abanyuzeho, ndabara. Ngeze mu Ruvunda undanyuraho, ngeze Yaounde undanyuraho, ariko uko byagenda kose nari nkiri mu mibare myiza.
bigeze mu mibare y'abantu 20 nanje bandinjiye ninjira ndi umubare wa 20. Ubwo inyuma yanjye rero hasigaye yo 30. Ndicitegerereza mu kwiruka. Ndi mu mibare idakojeje isoni. Bo barinjira bageze kuwa 49. Uwa 50 adinjira batambika igiti. Hari abahungu baje biruka bari gupiganwa nayo niyo minota, baguye barambaraye imbere y'ikigo kuko batinjiye. Umwe muri abo umwanya we nije wari wawibye. Bas nimutahe ntakunda. Abatsinze rero twe turi mu kigo turi kwidunda. Ubwo rero twagomba kuja mwa komanda umwe bandika adresse yacu ngo badukorere nimero z'uko tuziga muri seyi i Bugesera. Wa mbere arinjira, wa kabiri arinjira, wa gatatu arinjira akagaruka, wa kane kinjira akagaruka. Nanje mbangezweho bandinjiye, ngeze imbere ya komanda arambwira ati nyereka ukuboko kw'iburyo. Kiri kuboko. Nahubwo uwirukaga akagerayo wese bamutereraga kashe hehe ku kuboko. Buriya reka mbabwire inshuti zanjye, buri wese mu buzima aje agira itariki yo kumwara. Waba warize utarize, uri umukire uri umukene, uri umuyobozi uyoborwa, wabyumva utabyumva, iyi si ntabwo uzayicika utamwaye. Ntabwo bishoboka. Uzamwara. Nyereka ukuboko kwawe. Amaboko yanjye uko n'intara yakarabye niko yarameze, ariko nagize mu batsinze ndi mu mubare w'abageje bate. Kuki Imana izagerageza itorero ryayo? Kuki izariho ibizamine kandi ikareba n'ibimenyetso byo yabahaye ko babifite? Ntumbaze ibyakurikiyeho, nabishize mu nshamake ngo buri wese azagira itariki yo kugenza gute. Najugunywe mu cobo ca 3 metero, nakimazemo iminsi 3. Bangiriye impuhwe baza kunkuramo, ntaha amara masa. Twese ubuzima bwa gikristo turi abakaturika twararimbaga ngo twaremewe kuzaja mu ijuru, niho twese tuzabaho iteka. Wapi? Uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza ukageza none ubwami bw'ijuru bugenza bute? Buratwaranirwa, intwarane nazo zikamigisha miki imbaraga. Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12. Hahirwa umuntu umuki mu ndebere ko handitswemo umuntu. Yakobo 12 rimwe umurongo wa 12. Mu ndebere ko handitswemo umuntu. Umuntu harimo. Hahirwa umuntu wihanganira iki ngo ibigenza bite. Hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza. Murebe interuro kwivuga kuko namara kwemerwa, namara kugeza gute, namara gutsinda ibyamugerageje,
azagenza ate? Azahabwa iki? Ikamba rigenje rite? Ritangirika, iry'Imana yageneye bande? Abayikunda. Ab'Imana ikunda irabacaha ikabagerageza. Nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru atanyuze mu bizamine bya Yesu. Ibizamine bya Yesu tubikora ryari? Hari igihe ikigeragezo cyiza ari ishuri ry'ibyo wakoze ngo urebwe yuko wihenze mu mibereho. Hari n'igihe cyiza ari cyo gukuza ibikurimo ngo bigire imbaraga. Nasomye igitekerezo cy'igisiga cyitwa kagoma cyangwa ikizu, barabyanditse mu bitabo byacu. Iyo kimaze kugira abana cyangwa abashwi bacu, niba nacyo kigira abashwi sinzi uko bitwa, iyo kigiye gutangira kubatoza kuguruka ngo kibarambika ku mababa yacyo kikazamuka hejuru, kikaja hejuru aho ibisiga birangirira, maze bya byana kikabirekura. Ibyamenyereye guteta rero niho byigira kurambura amababa, bikikaraga mu kirere, bikikaraga. Nuko rero nyina kuko izi ko nibyihonda hasi birapfa, bitari byamenya kuguruka ngo irihuta ikabitanga ikarambura amababa bikagwaho. Niko nasomye ngo bikagwaho ariko ikongera ikageza ite? Ikabisubizayo. Hari igihe Yesu aba afite abana be akabajana mu bicu hejuru mu buzima bw'ikirere, akabarekura buri wese akizana. Niba warabaye umutoza waritoje neza rero mu Mana, ibyiringiro byo bizagukomeza. Nta na rimwe Imana izemera kujana abantu mu ijuru babanenganenzi n'abatagira icyo bitaho. Uzaja mu ijuru wese Imana izamukuba, izabatunganya, izabacura nk'ucura ifeza, izatwika ibuye rihondwe, inyundo y'Imana izavuga mu itorero. Mu gihe cy'ishungura n'ibigeragezo neretswe benshi batakaye ku nzira, basaga n'abatarigeze bamenya Imana. Hari igihe ikigeragezo kimwe kiguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, ikindi kikaguhereza ikindi, umuntu agatangira kwinuba atari ubu nabiziyemo iki we. Murambure Yobu ngira icyo muvugaho. Mbese abageragezwa ni abanyabyaha? Reka da, n'intungane zirageragezwa. Reka ngira icyo mvuga kuri Yobu mbanje gusoma izi nteruro. Mu gihugu cya Usi igice cya mbere hari umuntu witwaga Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, wubahaga Imana akirinda ibibi. Nuko abyara abahungu 7 n'abakobwa 3, kandi yari atunze intama 7,000 n'ingamiya 3,000 n'amapfizi yo guhinga, indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose bo mu burasirazuba. Umva uyu mukire, umva uyu mutunzi. Hari ibyo nje ndeba nkibwira mu mutima wanje, ndi kwirwanira intambara z'ibyanje. Abaririmbyi nje ngunda kuganira nabo nkabuza ndari ko mwaje muricisha bugufi mukitonda. Hari abo nje mbona yaraguza agasaha, ndiba kaguraga 1000 bingahe agasaha, hari udusaha tw'imihondo tw'abagore nanga abagabo, maze yaba yarakaguze afashe mikrofone hano cyangwa hano, maze muri bya bimenyetso byabo agahora azamuye akaboko kari hisaha we kamureba, bagandi kwirebera agafilimi ndiye abantu nto bazi icyerekezo bibereyemo. Umuntu yakubaka akazu hano mu mujyi agasiga amarangi, ati yeye abantu bari kumenya iwanje hari hora. Yobu yari umukire. Ntabwo nzi ko dufite abakire hano mu Rwanda bari ku rwego rwa Yobu. Reka mbaho urugero ukuntu yari aremereye.
ngo nuko abyara abahungu 7 n'abakobwa 3 kandi yaratunze intama 7,000. Yaratunze intama iki 7,000 bingahe 7. uri gukeka ko yaragiraga mu isambu z'abandi baturage? Yari afite isambu itunze intama zingahe 7,000. Reka nze nkwereke ukundi yari ameze. Kandi ingamiya zishinzwe iki? Ingamiya murazizi nizo gutunda imiki, imitwaro. Uwabigereranya nk'amakamyo za rukururana zitwara ibicuruzwa. Yari afite ingamiya zingahe 7,000 bingahe 3. umva nazo zararyaga. Kandi yari afite n'amapfizi yo guhinga angahe 1,000. None se zahingaga karima kangana iki? Reba amapfizi acometseho imashini zihinga 1,000 aho ziriho zirahinga umunsi wose. Ninde ufite iyo sambu ahangaha? Ayi ntama zarishije ntabwo ari ingamiya, ntabwo ariho amapfizi yahinze. Wapi? Ahubwo aho zahinze imyaka yeze zangamiya ziri gutunda imitwaro. Ngo yari afite n'abagaragu benshi nta no kubabarura. Urabona bari bangahe? Bibiliya ivuze ngo uwo muntu yari umutunzi uruta abantu bo mu bihugu by'Abarabu bose hariya mu burasirazuba muri za Irani na za Irake. Yari abarushije bose. Ariko yari intungane. Mbese uwo muntu Yobu yari